muyobo ko twabashakaga. Mwe muretse gatoya ndahuze muhagarare hari hirya gatoya hari utuntu nkirimo ndaje mbakira. Uyu munsi kugira ngo uyu munsi kagire inkuru yego wandikisha mu rukiko je urumva kumfasha rero nyangana. Hello. Muyobo natubona nababonye nje kwa cyo bita testation de mariage. Okay, nawe bawegeranye nabo ngabo ndaje nsoza utuntu nze mbanze ndebe ibisabwa nimba mubuzuza nta kibazo ndayibaho. Ndimo natunganya ibikoresho byo kureba ko mujuje imyaka munganya imyaka ufite imyaka ingana. Ntabwo bikemewe gusezeranya ntimuvugiremo afite akazi kenshi. Ntabwo bikemewe guha icyangombwa abantu badafite imyaka yuzuye. Bivuze ngo ndabanza mbapime ndebe imyaka mwafashe n'indi ngana niba itangana muri ihangana kubera ko ngewe ntabwo nshaka abantu bazajya baduteza amahane nyuma y'ibyo ngibyo mugiye gukora rimwe mwanagiyemo. Ahubwo reka mbanze mbapime mwe muteretana mudahari mukagenda mugakora ibyanyu mwinezeza mwarangiza mukaza kutugora. Aujourd'hui aussi c'est barashaka gusezerana na testation de naissance. Yakongo ni do mariage da narimbagiza abana. Ya baba mwagira ngo nizanzu z'ibisenge urabona ibintu bishoboka. Banzu rebe. Ikinyuranyo kimwe cyambiro. Oya ariko kubundi tuzaresha ubundi wowe uzanye. Ariko ibyo muvuga ni ibi. Ntago turesha hano ariko hari aho tuzaresha. Ndetse mbanze ndebe. Kuburiri bararesha ariko. Mbanze ndebe. Ndetse mbanze ndebe. Ndetse mbanze ndebe. Aho reba. Kubibona cyakora wenda iyo wenda abona rwose ibintu bijyanye n'ibinyabijumba ibikoro bya bindi byerera mu mayogi yabifashe yarabitabiye. Ndetse mbanze ndebe. Twatoya abasazi ntitwabimenye. Undi nk'uyu muyobozi avuka mwifu yavuye uremye muri yefu. Twabuze uwo dutora turamutura. Umuyobozi twebwe wenda ntabwo ari budukorere ibi ngibi. Reka reka wabibonye wabibonye se muyobozi yavuga mbona babwira ngo muducire kuza hanze gude testation de mariage. Yewe mbabanira ntabwo nongera utambuza mutekano rero wanjye. Dore wowe wari ibinyampeke byerera hejuru cyane. Sibyo byubaka umurisi. aujourd'hui aussi c'est Bose murumva munganya imyaka. Njye mituweli wanjye ndamukunda. Umva rero mbabwire Semwe waretse. yewe suko nteye sinuko nkora ibyo nanzuye biba ari ibyo. Ntago munganya imyaka. Runyonga. Buri muntu abona byabaye danje. Ubundi twakomeza tukajya kwa kuri kuyota Ushobora kutemera. So byanze tuzabikora utabizi. ariko buri mbanze mbere. Reka simushaka kujya mu mategeko. Urabishaka cyane umutemba nshyushyu wanjye. Rambura akaboko se turebe kumera nk'uko. Nkazamure. Kazamure. Go kamanure. Kamanure. Uretse mbere. Gaho rero. Uratekereza muri imbere y'amategeko ushaka kamanura gute kuki umuntu ntabwo yahita imbere y'amategeko. Urabona mungu. Oya banzu reba Hari aho tureshya. aho umureshya. Waduhaye icyangombwa. Duha icyangombwa nitutareshya tuzajya twisimbukuruza. Mugende buri wese azanezane na tayipuye. Ariko madam ntunagira ubwoba. Ikigabo gikuta
bigeze aho ngo warebye tayipo yawe nawe uzarebe tayipo yawe mureshya ntabwo ugiye kuzatwicira umuntu mu maso ngo mituweli wanjye ndamukunda. ikibazo rero cyanyu muramutse murwaye ubu wabasha kumukubita urushyi no kumusoma byonyine buretse turebe urabona utakwisimbukuruza ubusa amatabureta babaje bazayabona twabuze yo twicaraho ngo barabona yo babaha ngo mujye mubona uko usomana Gende ikiba. mugende mwiyigerere hino raho Ego muyobo. murakoze cyane bikamere kuri uyu mukobwa ndabona asa n'amukobwa ariko ntabwo uyu nguyu mwita Nyarunyonga uyu mukobwa ko naramukunze yaratamiye nubaho kuri isi wenyine mu isi yarwe ndamukunda cyane turebe nawe imyaka yawe shaho uyu nguyu biragenda igaragara mukunda ariko se asuzuguye bigezaho arekura amasogende ntasoni iyo ubuyobozi mwashe mwanigirije ariko izuba ryari ryinshi rwose mbabarira mwewe gaho nyihera umugeni wanjye ntacyo ibyo kubasuzugura umuyobozi koko nk'ibi amategeko ya Repubulika y'u Rwanda arabizi niko ibyo kudupima ariko ko numva wasongoye umunwa ubundi ari njye nawe uri gukora ibyo nkora ninde gaho soza aho rwose reka mbabwire warangije uri kubyumva mu butambike muraberamenye cyo kora reka nze ndebe mu ndebyo wenda hari aho byaho tambike turagora muraberamenye rwose urunyonga rwanjye turaberamye njye nawe turebe Ntabwo tuberanye. akiri nitukanyura kandi ubupfayongo mbavuga mbere y'ubuyobozi ntabwo ibyo babizana ujye muhagararamo dore nyuma gusakara gitwe kimwe ibi ngibi rwose ntabwo byavamo ziba muri izi minsi mumeze mute aho ngize gutya bafashe umukobwa yameze nk'igipfundikizo ntiwarangije muyobo Kandi yafite umugabo wanjye izuba ryari. none mbonye n'umuhungu umeze nk'igipfundikizo Muyobo umugabo wanjye ntabwo areshya nk'igiti. baba uvuga ngo wakajerekani Gashendero wanjye ndamukunda. njye banyita gashende umva nkubwire nushaka we na je suis en relation de amour vive waba gashende waba gashyundu ibyo ntibindeba Muyobo tugomba kubana. ntabwo Twakundanye igihe attention pay attention s'il vous plaît ariko sha I have fallen in love with my yavuze ngo my love ceceka please keep silence can you give us a marriage reba ibinyamisogwe wari byonyine nta kundi niko wakagabo harya ngo uri gashyundu gashende gashyende je suis gashende je m'appelle ubu wahobereye umuntu akamuheza byonyine uretse turebe kuramo ngo bugofero ariko ubundi igihe nakubwire kutambara neza ndebera nuko ariko mani yahita kumenagira n'ifumbi bibaye ngombwa yuko kuri y'amategeko wowe reka nkubaze imbere y'amategeko ntiturakeneye imirambo Muyobo nta kintu cyatuza kubana. Gashendo wanjye ndamukunda. Kunda. mwawe shi s'il vous plaît maze rero bayoborwa beza maze gupima ibipimo byanyu nkasanga mwariye imyaka itandukanye hari abariye ibinyamafufu babyibuha hasi hari abandi bagiye baba barebare barariye ibitoki n'ibinyamisogwe nk'amasaka n'ibindi abandi ubwo se murumva ibyo bintu bihuye nafashe umwanzuro udakuka kandi ntihagire unsubiramo cyangwa se umuvugiramo yuko mugiye gutaha mukabitekerezaho buri wese agashaka sayizi bangana kuko mushobora kubaha ibyangombwa mugakomeza mukagenda bamara kubasezeranya tekereza muri karitsiye mwese nk'uko mwaje hano ntekereza ko amutuye bakajya bampamagara ngo abantu barwanye baza kundegera ngo uraya ku yundi seri ry'amenyo ubwo kumutareshya ubundi amaboko atareshya araramukanya ubwo bivuze ngo no kurwana nkawe mugabo uyu mugore yagukubitira ubusa ukaza watinagaye ariko ari uyu n'uyu barwana basumwe akaza avuga ati nakubise undi nkabona uko mbikiza hawe bagukubise uyu mugore yakubise uyu mugabo uyu mugabo yakubise uyu mugore ntamenya mbakiza ngo iki kuri ukuza avuga ati baminahimye arankandagira neza nkabura icyo mvuga ariko mureshya
umwana yakurya urwara nawe ukamenya uko bikawaniramo ntabwo tugishaka induru z'abantu baza kubitesha umutwe mugende muzabitekerezeho reka mvuge reka mubwire njye jari winsiga Sheri banguka. winsiga wowe c'est possible Kwitukana. igikwe inzu yanjye nubatse wowe Je nagukundaga ariko munsi nari narubatse inzu ntabwo nari ngiye gukora Gashende ratubushishije. Bo twigende